Bruce Melody na The Ben mbere yuko igitaramo cyabo kizaba ku ya mbere Mutarama 2026 kuri Bonani. Igitaramo bise ikihangana rikomeye, benshi bavuga ko hazaba ari box kuri box, umwe afite kick n'undi afite box bahangana ku rubyiniro, ariko bikomeje kuba agaterera nzamba, umuriro hagati yabo watse. Amacenga mu guhitamo abahanzi bajya ku ruhande rwa buri umwe mu gitaramo akomeje kuba menshi cyane. Iyi operation reka nyinjiremo nge Depa 250 ubundi ngo ikaze kuri Hot World Entertainment. Mu gihe abanyabirori n'abandi bari kwitegura kimwe mu bitaramo bikomeye cyane bya 2026, amakuru yihariye y'icukumburwa agaragaza ko hari amacenga n'imigambi itandukanye hagati ya The Ben na Bruce Melody mu guhitamo abahanzi bazafatanya na buri umwe muri iki gitaramo giteganyijwe muri Big Arena ku ya mbere Mutarama 2026. Akomeje kuba nka ya Messi, andi aba nka ya Maradona, andi aba nka ya Cristiano Ronaldo. Na amacenga menshi arimo tactique n'amayere menshi. Iki gitaramo wavuga ko ari concert of the Titans, igitaramo cy'ibikomerezwa kizahuriza hamwe abahanzi babiri bakomeye cyane mu muziki w'u Rwanda, ariko buri umwe akazana timu ye y'abahanzi agenderaho. Bikaba bigaragaza uburyo urugendo rwabo, ihangana ryabo, umuziki n'imibare y'abakurikirana bigarukwaho muri buri cyemezo bazafata. N'amakuru yihariye dukesha aba bahanzi yemeza ko iki gitekerezo cy'iki gitaramo cyatangijwe na The Ben, ariko nawe wasabye Bruce Melody ko bakorana igitaramo kirimo ibigwi byabo bombi muri Big Arena. Bruce Melody yemeye iki cyifuzo, ariko asaba The Ben yuko azamugaragara hafi mu bitaramo bye bya tour ateganya kuzenguruka mu ntara zitandukanye mu Rwanda nyuma yo gusoza ibitaramo bye byo hanze. Byombi babyumvikanyeho neza cyane 100%, bitangiza ihuriro rishya ry'abahanzi babiri bamaze igihe bagarukaho cyane mu muziki nyarwanda. Ahari ibikomerezwa haba harimo n'ihangana ryoroshye, buri ruhande rurashaka kuzana abahanzi rufata nkingi zikeneye kwerekana ubushobozi bwazo ku rubyiniro rumwe rurerure nka Big Arena. Andi makuru avuga ko itsinda rimufasha mu muziki riri gutekereza ko ku bahanzi bafitanye amateka mu muziki na Melody barimo abo bakoranye indirimbo zikunzwe cyane, babanye muri sosiyete imwe y'umuziki. Ibi bishobora gukurura urugendo rw'amarangamutima ku bafana be, kuko benshi mu baririmbana nawe baba bafite ishusho yo kuba umuryango umwe. Ibi bishyira Melody mu mwanya wo kwifashisha abahanzi bamufasha kugaragaza urugendo rwe rwose, kuva mu buhanzi bakizamuka kugeza ku basanzwe bari ku isonga. Ku ruhande rwa The Ben ho hari undi mujyo n'umuriro. Amakuru avuga ko n'abari hafi y'itsinda rye avuga ko atekereza kuzana abahanzi bafite isura mpuzamahanga, harimo n'umuhanzikazi uri kubarizwa muri USA ukomeye cyane. The Ben asa n'ushaka kugaragaza urwego rushya yinjiyemo mu muziki nyarwanda, aho yagarukana n'abahanzi bagaragaza ishusho y'icyerekezo mpuzamahanga. Ibi nabyo bikaba bishyira igitutu kuri Bruce Melody. Gusa kandi Bruce Melody amaze iminsi atanga imyiteguro y'igitaramo practice zikomeye cyane, kuko afite ikipe yahisemo kuzamucurangira muri iki gitaramo cya tariki ya mbere Mutarama 2026. Iki gitaramo si ikintu gito, n'amahirwe yo kuvana abafana ku mbuga nkoranyambaga no kubashyira hamwe mu nzimwe, ubundi bakihanganira vis-a-vis. N'amahirwe y'amateka yo kugaragaza uko u Rwanda ruhagaze mu muziki
biciye mu bahanzi babiri bakunzwe cyane ndetse banahanganye. Buri ruhande rurashaka kuzana abahanzi barushoboza kwigaragaza neza. Ni intambara ishingiye ku mibanire y'igihe kirekire, ubucuti, amateka y'indirimbo zakunzwe n'ibyifuzo byo gukomeza inganzo ku rwego mpuzamahanga no hejuru ku gasongero. Iyi ntambwe y'icyizere hagati ya The Ben na Bruce Melody izakomereza muri tour izazenguruka intara zitandukanye z'u Rwanda, ariko Bruce Melody niwe uzatangira uru ruhererekane rw'ibitaramo. The Ben nawe amugaragareho nk'umwe mu bari kumutera ingabo mu bitugu mu rwego rwo kwagura umubano mushya w'ubuhanzi uri kuvuka hagati y'aba bagabo. Ibi bitaramo bitegerejwe n'abakunzi b'umuziki nk'amahirwe yo kubona aba bahanzi babiri mu rugendo rurerure rudashingiye ku gace kamwe gusa. Iki gitaramo cya BK Arena kirimo byinshi kurusha uko byumvikana ku mpapuro. Ni umukino wa politiki y'umuziki, amafaranga, intego z'ibihe biri imbere ndetse no kwishakira uburyo bwo kurushaho gukomeza kuvugwa n'abafana b'umuziki nyarwanda. Nubwo amacenga akomeje mu gitaramo, abahanzi bazafatanya n'umwe kuri buri umwe bakomeje kugirwaho impaka. Ibyo byose birimo igikundiro cy'umuziki nyarwanda uri gukurura benshi mpuzamahanga ndetse ukanakura ku rwego ruhanitse. Uko byagenda kose nuko kuri Bonane 2026 izandikwa nk'umunsi w'amateka mu muziki nyarwanda. Igitangaza Bruce kizaba gihanganye na Tiger B igisamagwe. Nihangana twese twiteze ni umunsi w'amateka. Bruce Melody na The Ben bari ku rubyiniro buri umwe yirebera who is the best musician in Rwanda, who is the best, who is the king. Benshi mu mazimisi muvuga ko Bruce Melody ariwe mwami w'umuziki mu Rwanda, abandi bati The Ben niwe mwami w'umuziki nyarwanda. Ariko kuri Bonane tuzamenya neza who is the king, who is the best, who is on top of music in Rwanda. Ariko kandi murakaza neza kuri Bonane dusoza umwaka tureba ibi byamamare bikomeye cyane mu muziki nyarwanda. Ni Bruce, ni Ben. Ciao ciao. Ngiye nk'ibisanzwe ni Dempa 250 ani kuri Hot World Entertainment. Amahoro y'Imana akomeze